APR abari bamaze imyaka irenga 10 bafite politiki yo gukoresha abakinnyi babene gihugu. Hari byinshi byizatanze birimo no kuba bakinnyi benshi baragiye gukina nk'ababigize umwuga baracuruza kandi banatwara shampiyona bakomeza kuba beza imbere mu gihugu. Uyu munsi igihari mu kuvuga ngo ni gute noneho dushobora kwitwara neza mu mikino nyafurika cyane cyane muri CAF Confederations Cup arabizi ko muri 2022 bageze muri semifinals CAF Champions League ku bitandatu na kane nta ikipe yaha mu Rwanda kuva shampiyona yatangira gukinwa muri 75 iragera mu matsinda niho mukuru wo mu rugo. Anyway, nuhindura iyo gahunda ukavuga ngo turashaka ibyo kubikora ntabwo ari ibintu ukora mu mwaka umwe, ahubwo umwaka umwe hari amasomo usiga hakaza umwaka wa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu nuko uba ku mupira w'amaguru. Ipuyi amakipe bari gukina amakipe bahanganye ntagara amakipe yoroshye kuko uba abanyamahanga ni batandatu mu kivuga amakipe yagerageje guhaha hirya no hino abakinnyi babona beza bashobora kubafasha. So bakunze ikipe ya APR mugira icyizere ubuyobozi nkuko bisanzwe mwitegure ejo hazaza ni heza mu gihe politiki irakomeza gushyirwa mu ngiro ariko akajya haba auto evaluation ya buri mwaka. Ega nashira kongeraho gato. Mbona gushima Victor Mbaoma yakoze ibitego 10 ni ukomeje kubara abandi bataka mu batsinze ibitego byinshi. Wenda nubwo atari yaba wamwataka wa Magra Rendezvous ariko urabona ko burya hari match nyine ukeneye gutsinda ibitego ukanatsinda byinshi. Nicyo kintu APR yabaraga muri match zishize nk'eshanu yatsindaga kimwe. Ubonaga donc idakora cya kintu cyitwa twita ngo ni proper display gutanga kabisa isomo ugatsinda ikipe uyirusha ukayitsinda ibitego byinshi match ukayirangiza karabafana bakishima bakareba umupira mwiza urimo ibitego byinshi kandi ikipe igenda. Icyo rero cyakunze nicyo kwishimira bageze match nziza ariko Samir yanaye vuze byari bishinye nyine ku buryo nyine bagomba kuriyatinga nyuma y'igihe bari bamaze batitwara neza n'amagambo atangiye kuvuga ari menshi wenda yuko n'uwo mutoza adafitiwe icyizere cyane. Ikindi wenda cyo kuvuga kuri APR ni match ya karindwi batsinze ikipe ya Gorilla nta gishya rero wenda kuri Gorilla ni ikipe n'ubundi APR ibasha buri ibyo na byano naragiyemenye mu mupira hari ikipe ibasha indi ni burayi ugasanga rwose ikipe imaze igihe imaye imikino 10-15 itsinda indi itsinda gusa badashobora no kunganya. Ubwo imikinire ya Gorilla no kureba icyo bazahindura niba bashaka koko kugaragara nk'ikipe ikomeye koko kuri APR baracyara abana bato cyane. Cya gatatu sujyango ni ibintu byinshi byo kuvuga kuri match ni cyafashije APR nanone gusa naho yizera umwanya wa mbere navuga ngo mu buryo bushoboka ko na faza ari bashobora gusoza ari aba mbere nkurikije match icyo yabafashije so hasigaye match imwe yo gusoza faza ari ubundi APR ibyo izatekereza wenda gukora muri faza returu byayigira nziza kurusha kwira ubu ngubu niba ari ukujya ku isoko se niba ari ukurekera squad wenda bafite umutoza agafata igihe cyo kuba cyazi ko bazagira igihe cya vacance hafi ku kwezi ibyo byose donc hagomba kuzindi mikorere muri returu mishya abantu babwiye se Shaibubu ese Benjamin niyo mutoza bavuga ngo nta bakoresha kubera shuwaze nk'umutoza ariko n'abakinnyi beza nanone ugomba kuba atava yaho bazemera kwicara umwaka wose umutoza nanone nta kuvuga ngo ni shuwazanje kuba nabakinisha mbyenda byumva ariko ugomba nyine kugira travail bakoraho niba hari nibitameze neza wenda ari imvugo y'ubuyobozi kugira ngo ba clearing icyo kintu ntikize guteza umwuka mubi in between n'umwanya mwiza wanyo kwicarana n'abakinnyi n'umutoza bakareba uburyo bahunga niba harimo ikibazo kuko muri APR harimo less creativity tubyemere kijyanye no kuyobora umukino kiri hasi cyane kubera ko barasha Ibubu. Ikindi hari na Mativi tubona ibara muri defense ntabwo nemera ko Yunus na Clema bakaba Benjamin bombi ahubwo ni ukwibaza ngo niriwe agakinanye na Benjamin rwose uko twabonye Benjamin muri match za piramide ntabwo watubwira ngo bari Yunus bamushije umupira oya ntabwo bishoboka biragoye nyine utwo tuntu twose turimo tutameze neza ni umwanya mwiza wo kudukemura ni umwanya mwiza w'imyitozo myinshi kipe ikongera ikazajya yihuta ikagira imbaraga mu mikinire why not niba hari n'ibyo babona bakemura mu kugura abakinnyi nyine bagashyira amezo yarembe imwe cyangwa ebyiri ku makuru mfite kuri Shaibubu na Benjamin na Shaibubu we naje kumenya ko yamaze kwandikira ubuyobozi bw'ikipe ya APR abusaba ko batandukana aravuga ati njyewe sindi umukinnyi ukuba nyine ntagaragara mu bakinnyi amakuru yari afite abati nge sindi umukino kuba ntagaragara mu bakinnyi 18 byibuze ushaka kunyishaza nibyo bite wenda n'ikipe kigiye gukina cyangwa se n'ibyo utekereza ariko se mbure mu bakinnyi 18 uri bukoreshe ku mukino kandi none ikindi kintu cyamubabaje buri abakinnyi abari mu mvune cyangwa se abandi bafite ibibazo byo kudakina bakora imyitozo nk'uyu munsi wenda APR ifite match abakinnyi batari bukoreshwe bakora imyitozo mu gitondo ibaze nyine abandi bari kwitegura match nimugoroba abatari bukoreshwe abari kugaruka bari mu mvune mu gitondo bari mu myitozo n'umutoza wongera imbaraga bakinnyi aho batinzanye muri myitozo mu gihe abandi bafite match
abatero tukatandukana mahoro bwo kwafana ikipe ya PSG sinzi niba bazishimira ko babarushye bo batandukanye ni ikipe ntayo nta gikomeye yihaye kandi bifuzaga ko yaba ari umukreatori ari umukinyi bafasha kugera mu maso akomeza kugenda yigana bishira Latif kirompera kwa Felix Konero te gomara umutwe neza atasare ko rekipereza cyane Kalisa Rashid aca mekanike 20 attention lo fombo aracha ufite neza amose uzagatire bakoreze imbere zo otero we ashaka kwipasa ariko asa nkuwicenga reka turebe ko ariko sare komeye cyane ni kufre kipe ya AS Kigali kufre kipe ya AS Kigali imbere zo nzira aba fani kigitego bavuga bati bigenza tukaduheruka ari kufra bigenza bitabigenza gute ibyo se kisambu nta mwanya afite kubisobanuza we akazi ke nako kunyegageza inshundura abazo Simon Tamale amugira ati musajya ugamba ki ati ndi bulungi tereka bigitego cyiza cyane ba abafana babasigara basobanuza ibindi nyuma cyari kabisa zamanitse ikiganza singombwa guwa mu ifirimbi wabita Yusef Rab arayitakazo ariko rabo ukaneza cyane baracyagundagurana hariya fiyako na murandu rw'iburyo imbere izo we atansiyo Kigali reka turebe barizamukiro saluwe arabacika go AS Kigali Oh.
mujyo rubigisa nibiki biri kuberamo ehe ewe ndabivugane ndabimara nari kubwo ntakuni pirare barosamukanye araba popura mwita la foi osalwa rise twamwabye ni yorashe na busa umupira rawatsa manukana rimwe asanga ikintu cy'igikorodora kiri muri mediane ya sport bari bansasanye anyuza mu mupira hagati y'abadefenseri awucomekera Elisa Sekisambu Elisa Sekisambu Elisa Sekisambu Sekisambu samba kuzara sporo Sekisambu sakara sporo Sekisambu Elisa Ari samuri chichibuka akaba fite ibitego bya biramaze gutsinda izi shundura zireba nyabugogo zimwe zahariwe igitsina gore murabizi kizira kurebera zahariwe igitsina gabo izi zepfo rero zahariwe igitsina gore nina zongeye gushyira mu mupira awerekeza kuri fosete zizamu shira para muri fosete ishundura ziri ikintu kitaziraseka Rayon Sport bayihaga AS Kigali bibiri Rayon Sport busa unbelievable ibi nibiki Rayon Sport bayisaka bibi cyane Sekisambu na AS Kigali bibiri Rayon Sport busa iminota ni 25 rero ikipe y'abanyamujyi AS Kigali hano yiharangiza umurayo igitego abantu mu by'ukuri bashyize ku mutoza Mohamed Waderigan ahamagaye abadefenseri babiri babanje kujya kuvura umukinnyi wa AS Kigali wari wavunitse kwakundi koca ahamagara abakinnyi akaba konsinye abadefenseri babiri rwatubyaye na Serumogo nibo bari muri defense bagombaga nyine kuba bakora couverture hanyuma batera umupira bataragera yose kizambara bacika ahita ashyiramo igitego abantu baravuga bati koca ibyahamagaragamo abana bakinnyi yabahamagaraga babaza ibiki ko ari utsindishije ikipe akozibara koca kabisa Mohamed Wade mbonye irakaje abatukabwira ati yari no kubatuka ababwira ati kuki mwarangaye ku gitego cya mbere abwira rwatubyaye ati kuki abuze umukinnyi uhagarara ku mupira ubona ariko nabajya gutera ku mupira mujya abantu bari kwisuganya ukaba uhagaze ku mupira uwegereye nta mwambi urimo kugira ngo badatera ati kuko kuki mutabikoze mugihe rwatubyaye ari gusobanura ko abantu baransa baro Sekisambu arabacika bari batarahagera ahita ashyiramo igitego kocha ne experience nke ya niko nabyita kabisa kiri igitego cy'umutoza wa Rayon gishobora no kumukoraho yego afite ukuntu nirebera ibintu gutya iyi match na itsindwe iyi match y'umutoza ishobora kumukoraho koko Rayon Sport urumva amahirwe yari ifite yo kurara ku mwanya wa kabiri inyuma APR FC ari inota rimwe gusa ry'ikinyuranyo Rayon Sport ubusa AS Kigali bibiri kabisa mukanya gatoya cyane umusifuzi arasa kwa njira minota nyongera reka turambere iso Kigali Press Stadium Yo abere gikorwa gitagaje Shaka Hebusu Giteye amatsiko kukirebesha amaso yombi Maso yanjye uragasani ugira ubuntu Kureba iyi pombi irashwe na mwirekeve Rekura bara mu masara hirika
Kabisa. Kona ikipe sikigare kumusifuzi aline umutoni. Aravuga tise kisambu tuza. Olanze witonde ndakubone rugushaka hat-trick. Ariko tuza. Kona. Fisto zamura umupira kwipota mbere ku mupira bawukuraho. Attention baramusunika hotera ni kufa ikipe Rayon Sports. Baramusunika hotera ko ariko 7-3 Janvier Djidia. Kufa ikipe Rayon Sports. Abafana batari benshi ikipe Kigali hariya. Bavuga bati umureyo turahangana mpaka hadi ntabwo ducika. Zamukana umupira gato kibagaruka turebe. Cumeka pase ke umupira kwa Luvumba gato mu kibuga. Control y'imoso. Attention arago kaneza cyane Eric shira umupira kwa Bugingo Hakim kurana rw'ibumoso. Abona abareyo Bugingo Hakim karaga umupira muremure cyane ashakisha hotel ariko umupira awutanga nabi muzamu niyo nkuru Pascal ahita awifatira neza nta kibazo. Nichi na kimwe kabisa. Akaroko emeze Aston Villa kimwe ase n'ubusa. Aston Villa kimwe John McGinn. Aston Villa Park kimwe ase n'ubusa. Ibintu byakomeye. Ibintu byakomeye. Ayayaya mu mujyi wa Birmingham induru zirahavugira. Iminota 7 gusa Captain Chip Aston Villa inshundura aziha bizu azibazaho zaburiye. Eh, azibwira ati Sherry sweetheart. Arsenal. How are you feeling? How are you? My friend. Yo mugoroba ni ibindi. Kaye gatoya cyane uzashira ku ikorona buhanga tujye ducishamo turebe macu kimeze. Kandi ari byo ngiye gukora. Eh. Na brand ambassador wa ya company n'ubundi sanswe ikora ibintu by'amashusho. Kandi ari byo ndimo. Tia. Ah, wacha niweke huku tu. Kabisa. Kati. Kawaro kwemeze. Imeletari minuto tunibiri. Ice King Gari bibiri. Takazi mpira na Fire Soul Wawrise. Atoso Felix Konelota. Aretu kwa Rariko. Ago mkaneza chana wa defanseri mchipe. Ya Rayon Sports. Chipe Rayoni. Bavuga ko Padiri Sinuani nguwa iha yungujisha kuchuzi chanya Magani Nyanza. Avuga ati muzagende mutsinde amakipe muyatsinde cyane kabisa. Ati mbahaye umugisha kweli sipe muri 68 1968. Akaba rero aruko bimeze ariko ayo Wikipedia ya Rayoni kocha bacari Zerfani ubwo Ruben ngabagomba kubikoraho n'abandi bataramo nyaya. Kabarero aruko bimeze akaba aruko biteye minota 33 ya Kigali bibiri Kigali kabisa. Nubwo ubukene bunuma nubwo rwose bari mu bihe by'amapfa ariko barirwanaho nk'abantu b'abagabo.
Ya. Piro Rengaria, Rafael Salo, Risse, Cenga, Babidi, Batatu, Chamubano, Zirise, Arabasigo, Kona, Chipes Kigali, Osaruri, Hejuru, Chane, Mumjukuri, Rafael Salo, Risse, Kona, Chipes Kigali, Atari, Ebino, Ligoye, Chane, Kuri, Rayon Sporo, Ebino, Ligoye, Kabisa, Kona nani nieme irushwa atansioza muro gonga mutwara ku mpira rubura atansio nibirarangira imbere zo muryareyo Kona is Kigali yakambitse imbere zo muryareyo reyiri mu bibazo reyo yarushijwe muri iki gice cy'amere ariko igitego bakubisa Arsenal mu kanya aba bana bitwa ba Ore Watkins bazica umuntu bagareye baro muri box umuntu witwa Magina arayifunga arahindukira frappe mu nguni kine gitego bro kiza kabisa cyagwa cyo mukinye moso ye nziza cyane nziza kabisa umusoro muri Scotland ayeyeyeye fonderejemo kabisa kona chipe Rayon Sports ajya kwitera fiston shimwe attention izamuro gonga no mutwa Rafael Salo Olise Ari kumpira uteranze izamu iminota 35 AS Kigali bibiri abareyo ubusarigane turi kumwe na Manifa Printing House iyi ni inzu kabuhariwe izwiho kuba ariyo mu Rwanda iyoboye mu bijyanye no gukora ibijyanye na printing igikorwa cyose kijyanye na printing gana muri Manifa Printing House Manifa bikaba bivuze iron hand cyangwa se ikiganza cy'icyuma hari ibikoresho byo ku rwego rwo hejuru birimo imashini zavuye mu Budage ndetse no muri Amerika zigufasha gukora ibijyanye n'amabana amastika gukora ibyapa ibinini ndetse n'ibitoya ibyaka n'ibitaka bakora serivisi zirimo kwandika ku myenda mu bwoko bwose wifuza no mu bara wifuza bashyira amalogo abantu mufite ibigo by'amashuri mufite kampani zanyu muhimu cyane k'abakozi banyu yagira ama informasa mu bagane babibakorere branding services zirimo kwandika ku modoka kuri amoni modoka RBA mu mabara meza y'idrapo ry'igihugu cyacu n'inyuguti nziza za RBA nibo babyandikaho amakaramu bayandikaho ku buryo ubona nk'izira rya hoteli iri ku ikaramu kwandika ku bikombe ku branding mu ma event gukora bya byapa binini ubona mu mihanda biri abini kabisa biba bihari nibo babikora urugero nk'inama FIFA bere hano nibo ba brandings banaranguza ibikoresho abitandukanye bita professional materials byifashishwa muri printing hanyuma bakora ibitabo by'ubwoko bwose uzana igitabo cyawe cyanditse sample imwe bakakikutapira neza mu mabara wifuza bakagifunika neza akagwereza amakopi wifuza afite imashini zibikora hanyuma bakorera mu mujyi wa Kigali ku muhanda wo munsi ibiro by'umurenge wa Nyarugenge hafi ya Feruje zijya Nyamirambo nimero yandike uzayikenera niba none afite printing house ukaba udafite ibikoresho jya ugenda ukoreshayo bagusigiremo inyungu ariko utanga ibintu bifite kalite ntuzamburwe isoko hamagara 0788 31 57 01 iyo ni Manifa Printing House aya yaragerageje uburyo jokemo ocereke katado wari kumpira yabasha kushyira mu izamu neza minota 37 Eminota 37 biracyari biri bya Kigali ku busa bw'ikipe Rayon Sports ni nako bikimeze kandi Villa Park mu mujyi wa Birmingham kiracyari cya kimwe cya Aston Villa ku busa bw'ikipe Arsenal minota 15 hano kwa Asi akaruka meze rero tera no kwemerwa na bugingo wa Kim uriya mwana wo muri batsinze ibitego bitatu mu kanya kuri match ya Mukura Brown petingo no mwana moto cyane ngo arakiga no muri secondaire. Eh. Brown petingo neriya. Teye ubwoba. Hat-trick tattoo. Hana cyane kipe. Yagasoje bayigisha ruhago. Mahindura sha. Aka rokomeze. Attention. Iminota 38 season pira kwangene manereke gasongo. Garo passe neza cyane kwa Kevin Muhire. Asubiza inyuma gato cyane kwa kapiteni rwa tubyaye Abdul El Capitan umupira kwa Luvumbo Luvumbo baramusunika nibyo ni kufa ikipe ya AS Kigali kosa rikozwe
Arachogoza and yes. Yes, sir. Ewana nk'igitego kimwe muri half time. Byari buze gutuma wenda igice cya kabiri accelerate ibiri byashoboka. Ariko nibagenda na gitego kwizera ko bakora kambaka bitego bitatu biragoye. Kabisa. Aya. Akaro kemese SNO season pire nyamagata cyane kwa Kalisa Rashid, umpira kwa Lovombo. Lovombo. Lovombo aragacomeka gapira karekare. Imbere zo! Kona kona! SNO! Ni bereza mu yarasigaranye n'umusomo sinza n'umu defensera kubutse umupira arawitambika kurashira muri kona byari igitego cya Rayon Sports ariko biranga hotari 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 katurabikona kona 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 iminota 39 biracyari biri bya Kigali ku busa bwa Rayon cyera do Rwanda ukabije gutega amatwi muri iryana yino kabisa attention kona arayizamura Kevin Isho tumupira bara ukora batimi penalty musifuza rasanza ari natije na penalty nayo bari bamaze kwitegura bara bati muyiduhe nta navari hari ngira rebwa match irakomeza nkaho nacyabaye abara yabira manta cyane bati twimwe karundura hano penalty yo ku rwego rwa hejuru hatari aya Hey! Aya, minota imaze kwa 40. Tero mpira muremure bishira Kone Felix gonga n'umutwe. Pirugaruka kwa Kefe Muhine. Chomeka passe kwa Luvumberitie. Chomeka passe kwa Seruma Gwali Omar Murano gburyo. Attention Jera Naruchogozo gonga umupira. Urarenga no kure mu rwanda ikipe ya AS Kigali. Proteje neza cyane. Luchogoza Elias amusifuzi ahamagara katurebe umuryamye asaria ari mu kinyo cy'iki garuri yasi nibyo aye nakongubwira yuko bari ku bagiye kumuvura ariko oshobora gutunga oshobora kugira ikintu kikubaruyeho Aromva ndikora ya penalty kuri Magic Sportive. Eh. Ndabona ibyo bita amarelanti. Aromva se. Eh. Sha hano rero. Amashusho ndi kubona kuri ya penalty y'abareyo. Kuko twe turi radio ntago turi amashusho ariko ndiko yabarebera kugira ngo mbabwire. Ndi kubarebera iyi angle neza. Ndi kubarebera basubizamo nta penalty irimo. Yaufashe niyo. Rwatubyaye yateye umupira n'umutwe ukubita ku kuboko k'umukinnyi wa AS Kigali. Nubwo umupira yego wajyaga hanze ariko ntabwo umupira yari kutera hanze yawuteye umutwe. Umukinnyi wa AS Kigali ukuboko kwavuye ku mubiri awukoraho. Iyi ni penalty. Yari penalty. Aya penalty rwose bihanagore rero bareyo bihangane amashusho rwose nebesheje amaso yanjye wa mugani wa Kenisi avec mes désoreilles ndabyiboneye kabisa umusore kipesi gari wababaye les oreilles na amatwi ubwo n'urwenya nyine ahubwo twabati n'amaso yanjye abiri avec mes deux yeux Kenisi ariko yaravuze ati avec mes désoreilles nabyirebeye ukibaza niba les oreilles ari amaso kumbe ni les yeux yes Tunga. Sorry, Kigali yababaye. Hey, yababaye cyane. Yababaye ariko akiseri nibuza abantu gutunga. Ubu ifite imodoka yawe ya Rava4 wabumeze neza. Ufite moto wabumeze neza. Ufite igare warikoresha kamera neza. Ufite smart TV igezweho wabumeze neza. Wamera neza uhawe miliyoni uyu munsi. Hamwe na tunga pe. Ibihe bihinduka ubuzima buhinduka iyo bigizemo uruhare ntabwo uzicara ngo ikore nta nubwo uzaryama ngo ibintu byizane birasaba yuko ubiharanira ubishaka shaka kubicere 500
kubiceri 300 kubiceri 200 nibiceri bice gerageza ushaka imodoka shaka moto kana kanyenyeri 586 urwego shaka amafaranga shaka nago ayabona utayaharaniye ndabikubwiye kana kanyenyeri 586 urwego kubiceri 500 ushaka imodoka kubiceri 300 ushake moto kubiceri 200 ushake igare hanyuma n'ibindi bihembo bitandukanye birimo ariko by'umwihariko waruzi ko iyo umaze gukina iyo utatsindira icyo gihembo miliyoni ari amahirwe ya kabiri iyo ntago ikinira kuba wakinnye ubwo amahirwe ko waba umunyamahirwe wo gutsindira miliyoni ihabwa umunyamahirwe wa buri munsi iyitwa tunga ikaba yaje ngo uhindure ubuzima aka kanyenyeri ni akanyeri 586 urwego amahirwe masa Rayon Sports ubusa AS Kigali 2 kabisa mukanye gato cyane umusifuzi arasokonyera minota nyongera ka turambera iso Tirengora fafu aseru mogo